Murakaza neza kuri Nene Rwanda, nk'ibisanzwe ngiye ndi Nene, ndakwakiriye hanyuma ndagushishikariza kulikinga, gusubscribinga cyangwa gusharinga, byose biremewe kandi ni ubuntu. Uyu munsi rero nifuje kuganira ku kintu kimwe maze iminsi mbona twiharajemo mu Rwanda, hagezweho yuko umugore n'umugabo bashwana, umugabo akaba agiye ku mbuga nkoranyambaga cyangwa umugore akaba aragiye kuvuga ibibazo by'ingo ze, ngo umugabo wanjye ntajya nkora iki, umugore wanjye ntajya nkorera iki ngiki. Ugasanga si n'ibyo gusa, usanga n'abantu bafite ibikomere byinshi. Sinzi impamvu twumva ko tugomba kuza kuri social media tukavuga ibibazo byacu biri private, tukavuga ibintu byacu biri kutubabaza tukabishyira ku karubanda, aho buri muntu wese agira ijambo ku kibazo cyawe, kandi tukibagirwa ko hari abantu benshi baba batatwifuriza ibyiza cyangwa batanatuzi cyangwa batanitaye ku marangamutima yacu, cyangwa ibyo uri kuvuga bibakoraho bikabakora ku bikomere byabo bafite bindi utazi, bigahita bituma noneho uwo muntu aza akagukomeretsa kurushaho. Uburyo igihe kimwe cyonyine wemerewe cyangwa igihe kimwe nakugira inama yo kuza kuvuga ibibazo byawe kuri social media ni igihe igikomere cyawe wakigiyemo, wagiprosesinze, wagikize, none ukaza kubivuga kugira ngo abandi bari guca muri ibyo bihe bikomeye nabo bibafashe, bibarema agatima cyangwa bibabere isomo, bibabere umuyoboro, bibadirije ku buryo nabo bazabyifatamo. Ariko mu gihe ugifite igikomere kigifunguye, wangiza ukaza ukagifunga, ukagifungura, ukagishyira kuri disposition y'abantu bose, ushobora no kurwara tetanose, ngira ngo turabizi yuko ufite igisebe, uragenda ukagipfuka, ukagishyira ahantu kiri uri bukirinde gukorwaho n'umwanda uwo ari wo wose, kugira ngo utaza kurwara izindi ndwara. Niko bimeze rero n'ufite igikomere cy'umutima, ikindi kibazo, banza ugiprocessing. Uburyo bwo kugiprocessing rero ni ukugenda ugashaka umuterapeute cyangwa undi muntu wabyigiye uri professionnel, apana kugenda ubwira buri muntu wibone ibibazo byawe. Iyo byeze ku bibazo rero ufitanye n'umugabo wawe n'umugore wawe, ikibazo cya couple zanyu, mu muco wacu tukunda kumva ko niba mfitanye ikibazo n'umugabo wanjye ndagenda njye kubibwira papa we, sumbaza mama wanjye, inshuti yanjye, umuryango wanjye, ugasanga niwe umugabo wanjye yaranciye inyuma cyangwa hari ibindi bintu by'ububwa byinshi yakoze, ntago bikwiriye yuko ngenda ngo njye kubwira murumuna wanjye cyangwa njye kubwira inshuti yanjye, abantu bari proche yacu, ngo ngende mbahe ya image. Ni ukuvuga ngo usanzwe yuko undi muntu kugira ngo n'abandi bamwubahe, ni njyewe ugomba kubahisha umugabo wanjye, no kuri kote ye niwe ugomba kunyubahisha. Rero iyo agiye kuza kuvuga ibibazo byanjye akajya kubibwira abandi bantu, bituma abo bantu banyubahuka, niho usanga bamfata uko bishakiye, bamvuga uko bishakiye, kubera ko n'umugabo wanjye wakagombye kumpesha agaciro yagiye kuvuga ibyo bibazo dufitanye. Ibyo twabikoraga kera, kuko umuryango nuba waragushakiye, nuba warakurambagirije, rero igihe ikibazo kije birumvikana ko uzajya kubabwira ati wa mugore mwanshakiye byagenze gutya, wa mugabo mwantumiyeho byagenze gutyo. Ariko muri iki gihe tugezemo, turi gushaka abagabo, turi gushaka abagore, kubera ko twabakunze, ntabwo ari nka mbere umuntu yashakaga, kubera ko twibuke ko kera abantu bakoraga ubukwe atari urukundo rwabahuje. Mwakoraga ubukwe, urukundo rukazaza mwarabukoze, mwarashakanaga rukabasanga, kubera ko imiryango yabaga yabahisemo. Akenshi nta n'ubwo umuntu yajyaga gukora ubukwe avuga ngo ngiye kujya kwishima mu rugo. Urugo hari n'abarujyagamo ari nka prison, cyangwa nyine kubera ko ari ikintu ugomba gukora, ariko utiteze yuko uzajya kwishima muri urwo rugo. Ariko ubu ngubu byarahindutse, dusigaye tubona yuko urugo ari paradizo, ari agaparadizo. Iyo washatse ko ruba paradizo urabigerageza, so birashoboka. Mbere wumva hari ibyo kuvuga ngo hano ku isi tubabare, ngo kubera ko mu ijuru tuzishima. Ariko ubu byarahindutse, twarabibonye ko ku isi atari gehanamu, ku isi dukora uko dushoboye twese byose kugira ngo twishime. Kuva twakwishima rero tukiri ku isi, ni nako buri muntu aba yavuza ko mu rugo rwe yishima. Ntago ubungubu ako kantu nako numva ashaka kukavuga, yuko icyangombwa mu rugo ntago ari uko, icyangombwa mu rukundo ntago ari uko uba
ukuba umaranye igihe kinini n'umuntu mukundana. Icyangombwa ubu ngubu uba ukeneye umuparteneri, uba ukeneye umufatanyabikorwa kuko urugo ni umushinga. Rero uba ukeneye umufatanyabikorwa. Iyo uri mu rugo ugasanga ntabwo mukiri abafatanyabikorwa, mwabaye ibindi bintu ntazi, byamaze kuba ikibazo. Nsubiye kuri sura nari ndi kuvuga uyu munsi rero, kugira ngo mukomeze mwishime mu rugo rwanyu, mugomba kwirinda kwinjiza abandi bantu benshi, kuko urugo rwanyu ntago ari isoko. Relationship yanyu ntago sumbazi, ntago uri muri relationship n'abantu icumi. Ikibazo mwebwe babiri mufite mugomba kujya kugikemura mwembi, byakwanga mugashaka ubufasha bw'undi muntu ariko atari umuntu wanyu. Niyo mpamvu nifuje kuva kuri terapi, kuko umuterapeute ni umuntu uba warabyigiye, uri professionnel, uza adafite aho azigamiye. Kuko twibuke yuko muri iyi minsi hari abapasiteri benshi, hari abapasiteri batazi gusoma no kwandika, hari abapasiteri nawe ubwe mu rugo rwe ayo makosa uri kuvuga ngo umugabo wawe arayakora, nawe ubwe aba yakora kuko yumva ko ari uko umugabo agomba kumera. Urumva ko inama zakugira zizaba zihetamye. N'umugore mugenzi wawe nawe ushobora kujya kumubwira akakugira inama z'ubufu zidafatitse, kubera ko nawe ubwe ntago urugo rwe rumeze neza. Cyangwa ikindi tukibuka yuko uko couple ni ikora fonctionnement yabo, ntago aba ari nka template abantu bose bagenderaho. Buri muntu njye ntandukanye nawe, nawe utandukanye n'uriya, bivuze yuko ukuntu wowe ubanye na kanaka ntago ariko njye nzabana na kanaka, kuko turi abantu batandukanye. Rero ninza kukubwira muri experience yanjye, nawe ukagendera kuri ibyo uzakica. Ariko iyo hajemo umuprofesionel aza ari nk'umwarbitre, niba ari uko navuga, aza gukemura ibibazo mufitanye ntaho azigamiye, anabafasha kuyobora uko gushwana kwanyu. Kuko ari igihe mushwana ugasanga murimo gushwana mukavuyo, muri gupfa ibintu byinshi kuri rimwe. Kandi ubusanzwe iyo uri gushwana n'umuntu, yenda ibyo nzabikoraho video y'ukuntu ugomba gushwana bifite ubwenge, gushwana bifite akamaro, ukuntu wayobora uko gushwana kanyu kugira ngo mugere ku kintu kizima, atari ugushwana gusa kugira ngo mushwane. Akamaro rero kanini ka terapi ni uko bigufasha kugira empathy cyangwa kumva mugenzi wawe, bigufasha kwishyira mu mwanya we. Urugero naguha ni ukuntu twandika 69 bitewe n'aho uhagaze. Njye iyo mpagaze hano mbona ari 96, wowe ukabona ari 69 bitewe n'aho uhagaze. Rero iyo nta muntu udufasha kugira ngo ndebe numve yuko ariko bishoboka ko wowe aho uri ariko bibona, nubwo atari ko njye mbibona, iyo hajemo umuntu hagati bituma ngira empathy kuri wowe, akanyereka indi histoire itandukanye niyo nari nibwiye. Twibuke ko buri muntu mutwe tugira ibintu tubwira, tugira stories twibwira, kandi iyo story wibwira uba wumva ari yo, nta muntu ushobora kuza kukubwira ibindi bitandukanye n'ibyo. Umuterapeute rero agufasha kumva yuko nawe uri parti y'ikibazo. Akenshi kwanza iyo mugiye kuri terapi, yenda bagiye kuyikora barabizi, usanga mujya muri terapi buri muntu yumva ko ikibazo ari mugenzi. Umugenzi amubwira umuterapeute ati mumbwirire uyu n'uyu ahinduke amere gutya na gutya. Ariko biza kurangira wamaze kumva ko nawe ufite uruhare mu bintu biri kuba, nawe afitemo uruhare, ko mwese mugomba gushyira hamwe, ni mwebwe babiri against icyo kibazo, kugira ngo ube wowe against that person, aho kugira ngo ube wowe urwana na mugenzi wawe. Bituma ugira indi perspective, ureba ikibazo mufitanye mu bundi buryo butandukanye n'ubwo wumvaga atari ibyo gushyiraho mugenzi wawe amakosa gusa, wowe ukumva ko uri umwere, ukumva ko nta kibazo ufite. Ikindi cyiza cy'uwo muntu rero umuterapeuta nuko nyine nuko nabwaga afite skills, aba yarabyigiye, abazi icyo ari kuvuga, amenya igihe cyo kubakalma, amenya ukuntu ari nyibubayore. Ikindi nuko uwo muntu ababikira ibanga. Pasiteri uragenda ukamubwira ibibazo byawe, icya mbere ashobora kugira inama z'ubufu, icya kabiri uzamwumva ku cyumweru ari kujya kuvuga ati umugore ejo bundi umeze yarambwira gutya na gutya, abantu bakuzi bazi ko maze iminsi umugabo wawe mushwana mupfa iki n'iki, nk'uko wagiye kubivuga bakabimenya, no mu rusengero n'abatari babizi bose bazabimenyera aho ngaho, kuko hari abapasiteri benshi yigo bazi kwigisha ariko ntago bazi
ibanga ry'akazi, niba ariko nabivuga, hari manyeri nyinshi, hari ibintu byinshi biba bikenewe ubu batazi, kuko iyo field ntabwo burya pasitera aba azi ibintu byose, ntabwo ari Imana, buri muntu rega afite icyo ashoboye gukora, mubareke bavuge ijambo ry'Imana, ariko nimugira ibibazo bindi by'ubuzima busanzwe bya groupe by'imyitwarire n'imyumvire n'imigendere, ugende ushaka abantu babyigiye babizi. Ikindi cyiza cy'ibingibi ni uko uwo muntu uba utamuzi nta soni nzi ikintu na kimwe ushobora gutinya kumubwira. Hari ibintu uba wumva ukumva ibi sinabibwira mama, ibi sinabibwira papa, ibi sinabibwira pasiteri, gusa azambona ate, azantekereza gute, ariko iyo ugiye ugafata uwo muntu nta handi hantu mujya muhurira usibye igihe wagiye kumureba mu bibazo nk'ibyo ngibyo, akabafasha kugikemura, bituma wifungura akari ku mutima kawe kose ukagashyiraho ngo kuko ntago ari bukujajinge, aba yarumvisha ibirenze ibyawe. Ni ukuvuga ibyo ngibyo uje kumbwira nta gitangaza kirimo, kandi ya ntapfunwe, nta handi hantu uzabona ngo uvuge uti mbega ibintu nari nawubwiye wapi, nako kanya birarangiye. Mwakoze kubana nanjye rero, iyi video yari iryoshye kuyikora. Nagerageje kuvuga ibintu by'ingenzi kuri terapi ya couple, kuri couples therapy. Hari ibindi bibazo ufite cyangwa inyunganizi wakwandika muri message hano, wabyandika muri commentaire cyangwa ukanyandikira kuri Instagram, kuri Nene Rwanda ushobora kunyandikira inbox ukambaza ibibazo byose ukeneye. Nizere ko iyi video iri bugufashe kumva akamaro kuko utagomba kujya wasasa ibibazo byawe ubwira wese n'abagenzi utazi imitekerereze yawe, utazi inzego zo mu bwenge aho bageze, bari bukongeza ibibazo kugira ngo bagufashe kubikemura. Mwakoze rero kubana nanjye nawe utaha. Ciao.